Yes, ndagusuhuje none nguhaye ikaze kuri Rwanda Papa Raz TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatano kuri gatano murabe igiciro kandi mukuye no kubahwa ni mugerageze mu mpiyo subscribe ndayishaka nicyo kintu cy'igiciro kuri jyewe mba numva mbakeneyeho nurangiza gukanda subscribe ukande no kunzogera Ujye ubu wa mbere mu kubona amakuru yacu tugenda tubagezaho umunota ku wundi niba bamaze kubikora reka nkwihutishe cyane nkujyane mu ngingo z'ingenzi giye kuba zigize aya makuru noneho ubundi twihute cyane duhite tuyakugezaho reka twihute cyane turebe Umugabo witwa Vladimir Putin yujuje imyaka 70 yayujuje umusibo yayujuje ejo akuzuza imyaka 70 muri anniversaire ye hari ibintu byinshi nk'inshuti ze magara zagerageje kugenda zimuha kado ndetse gifts ziba ziraho ngaho narababwiye nti twe turaba paparazzi barenze ndetse nta makuru aducika nureve kuri babandi baba babonye makuru ya y'abarusi yabara barasha hantu cyangwa barashe muri Kiev bakumva ko ayo makuru ntaza kuyabaha cyangwa se ntari buze kuyabagezeho icyo nshaka kugira ngo nkubwire mba mfite amakuru y'iminsi ibiri cyangwa iminsi itatu ni ukuvuga ngo amakuru yanjye agendera ku gihe ntabwo ari ikintu nabonye ako kanya hari igihe uba wakibonye nanjye namaze kuyakora ariko amasaha yo kuyabagezaho abatari yaba kugera ngo mbashe kuyabagezaho icyo ngicyo rero mushatse kugira ngo nkikosore kuko mbona na bamwe mu bitekerezo bavuga ngo natinze kubaha amakuru cyangwa ukumva barasa nabambwira ngo hari ikintu cyabaye ahangaha utabonye gemba nabibonye kera ariko ayo makuru agomba gusohokera igihe nayateguriye twihute cyane reka dukomeze hano mbanze nakire abantu mbahikaze none ubundi tuze twinjire muri anniversaire y'umugabo witwa Vladimir Putin turebe inshuti ze magara icyo zakoze niba uherereye mu Rwanda udukurikirana mu murwa mukuru wa Kigali aho ni mu Rwagasabo mu gihugu cy'imisozi igihumbi yewe niba ari huri udukurikirana ikaze mwino twibanire muri aya makuru atari hivumbi ndetse dukomezanye nishobora kuba uri mu murwa mukuru wa Kigali cyangwa suri mu ntara zo mu Rwanda mu burasirazuba ikibungo cyangwa za Nyagatare kiramuruzi kabarore ukaba wanakomereza n'ahandi Rwamagana tutibagiwe mu Bugesera tugakomeza mpaka tukerekera za Byumba gatoya na za Gatuna tukagenda tumanuka bunyi tujya Irubavu ndetse na za Karongi Nyamasheke mwese aho muri mubasha kudukurikirana gatanu kuri gatanu ikaze kuri Rwanda Papa Raz TV rero jyewe ndakomeje ubwo ntabwo ndi butinde mu makorosi ndakomeza ubu ngubu ningaruka nibwo nza kuza nanone mpikaze abandi batuye hanze y'u Rwanda aba diaspora kuri anniversaire y'umugabo witwa Vladimir Putin uratekereza ari bihembo kiyabonye ushobora kuba urimo uragesinga cyangwa ukeka ibyo ntarakubwira kandi byanze bikunze ugiye kubyumva ugahita unaseka gusa kuri anniversaire ye umuntu wa mbere na mbere w'inkora mutima wabanjije kuyoneka kuri uyu munsi w'amavuko ayuzuza imyaka 70 uyu nta wundi ni Lukeshanko wa Belarus uyu mugabo yaje yahambiriye kado neza yayihambiriye yayipfunyitse bamwe murabi izi y'umuntu yakoze anniversaire hariho umuntu umwe ushobora kuza yagupfunyikiye agatelefoni undi akaza yagupfunyikiye ikindi kintu cyangwa ibikombe cyangwa se ibindi bintu cyangwa se keke birashoboka cyane hari ibyo umuntu aba yapfunyitse none hakabizana haje kubitunguza rimwe na rimwe umuntu wagize isabukuru y'amavuko rero nkuko natwe twakomeje kubibona mu binyamakuru nka Moscow ndetse na Global tutibagiwe na The Reasons ibyo binyamakuru makuru ko ari bitatu mbikunda cyane kuko bigerageza kumpa makuru nkuko mba numva nyashaka ndetse nkuko narimbe kubwiye uyu mutegetsi wa Belarus yaje yapfunyitse neza kado ye agomba kuyizana akayishyikiriza Putin mbere yuko yaramaze kugera ku iruhande rwa Putin yamushuhuje ati happy birthday ati rwose urabona ko uri murashesha kanguye ku myaka 70 ibyishimo byari byinshi Putin aramubaza ati ese
nta uko mbona uje imbokoboko byagenze bite ko nta kintu nzanire kuri anniversaire yanjye urabumva n'abantu b'inshuti bari no gutebya bacishamo bakajya ku buraga ndaramubwira ati eh ati nagombaga kuza kubanza kureba ko ndi bukubone nkabona kuguha impano yawe nibwo bahise bafata ibyihuse cyane Lukeshanko amufata ku kabuko barajyana amugejeje hanze yasanze iyi modoka muyita ngwite ni katapirari sinzi ngo muyita gute imodoka iyi ngiyi ikunda guhinga rimwe na rimwe bazicyana ahantu zikajya guhinga ziba zifite amasuka zigenda zikurura amasuka mumbabarire hari igihe rimwe nange ibintu bimvanga ariko ubundi yitwa ngo ni tractor so birashoboka ko yenda mu Kinyarwanda yaba yitwa ukundi rero iyo ngiyo katipirari iri yihinga niyo rero yari yazaniye Vladimir Putin ariko nyine ipfunyitse nkuko muri bamubireba mu mafoto aho murabona iyo katapirare Putin yicayemo noneho uyu wa Belarus niyo yari yamugeneye kumuha iyo katapirare ihinga irahinga bisanzwe noneho ayihaye Putin araseka cyane aravuga se abandi ko akabaye unanzanira akamodoka kiyubashye ukanzanira ibindi bintu byiza yenda iyi mvuna cumu nzajya nyigendamo nzayikoresha iki ubwo uzi uyu wa Belarus ikintu yamubwiye ntega ku matwi wumve yamubwiye ngo impamvu nakuzaniye iyi modoka nuko nzi kufite ikintu urimo gukora muri Ukraine gikomeye cyane ati giki atuzinzi kuri mu ntambara hariya ikindi cyakabiri hariya ahantu uri kurwanira hari gupfa abantu urabyumva munkurikire munize ku matwi yanyu hari gupfa abantu noneho aba bantu kenshi iyo ziriya ngabo zawe zimaze kurwana rimwe na rimwe hakaba bahuye n'amasasu bagapfa basigara banamye babura ubashyingura noneho iyi modoka ndashaka kuzayohereza muri Ukraine ikajya ifasha abasirikare kugenda icukura kugira ngo babashyingure ati rero jyewe nkurikije ikibazo mbona giguhangayikishije ni cya Ukraine kandi ejo bundi bagushinjije ko wisha abantu Rayman ndetse na Nizium abo bantu impamvu bababonye nuko basanze banamye babuze ukuntu babashye njako ibikorwa biragwiye aya magambo mbabwira ni amagambo y'uyu muperezida wa Belarus butaza kugira ngo ni amagambo ya Frank ni amagambo y'uyu muperezida wa Belarus ati turabona kuri mu ntambara igira gutya ahantu mwagiye kurwana hagapfa abantu benshi abapfuye abantu benshi muri Ukraine rimwe na rimwe bagasigara aho ngaho babuze uburyo bashobora kuba bashyingurwa ariko iyi modoka nguhaye uyohereze cyangwa se nibiba ngombwa umbwire nguhe n'izindi zike zigerageza zirebe igihe barwanye bakabona hari abantu bapfuye aho kugira ngo bakomeje kugushinja ko ariwe wica abantu noneho abo bantu bajye bagerageza babatabe ntibakaboneke bizitwe ko bishwe na Ukraine ubwayo Belarus mu buzima busanzwe nicyo gihugu cya mbere gikora izi modoka za tractor cyangwa se za katapira zihinga no kuvuga ngo niyo nicyo gihugu gikora izo modoka buriya nawe yarebye aravuga ati ndabona impano nkwiye guha umugabo nk'uyu nguyu Putin ari iyi ngiyi imodoka rwose nkayimufashisha akajya abasha kuyikoresha ku kazi akonkubwiye uyu wa Belarus arayizana apfunyitse bayicaramo bayigendamo ndetse aranamushimira aramubwira ati rwose mu modoka ukeneye zigomba gukora akazi muri Ukraine n'iyi ngiyi igomba kubirimo uwo ni perezida wa Belarus yagerageje kuba ku birori by'umunsi mukuru wa Vladimir Putin yuzuza imyaka 70 yabashije kumuha impano y'iyi modoka ya tractor kugira ngo abashe kujya ayifashisha mu gihe habaye nko kuba hari abantu bapfuye muri Ukraine ngo ajye afasha ngo iyi modoka igimufasha kuba yashobora gucukura imva zo kuba bashobora gushyinguramo abantu uyu nawe rwose wavuga ko ari umunyarwenya nka Zelensky ntabwo yaba abeshye ngayo nguko kuri anniversaire ya Putin ako niko gashya kari karimo jyewe narababwiye nti ndi umupaparazzi urenze amakuru mba ndi kumwe nayo nizere ko mubyumvise uwiteka abahezagire reka tujye mu yandi makuru.